nabwiye ngo yago numuvanye mwanje kandi nawe arabizi nyine uko byagenda kose numuvanye mwanje kuko apari y'ibyo muri showbiz nyine hari hari ubundi buryo tuziranye nyine bwa kivandimwe abanyarwanda rero bamwe na bamwe hari igihe umuntu azajya arinda apfa akanashyingurwa bazi ko nyine uko dore imbogo byagenze bazi ko ari ugutwika man kuri saga ya mbere yo kubura kwa cano ndabizi kuko ndi kumwe na yako ubwa kabiri go simbizi kora ko hagiye cyageze nge nawe ntituye connected cyane bitewe n'ubuzima butandukanye umuntu abarimo ntitwakomeza kuvugana ariko nyine kuri chat turacata nyine nta ntaribi abanyarwanda rero ni handi ubona umuntu ari kuruhama ukagira ngo nyine kagira ngo ari koga ari koga nyine ukumva ko nyine umuntu akagwa ati ntabara ntabara ati wapi ati rumara twika yago ibi 90% y'ibintu bivuga ibyinshi nibyo ahubwo hari udutsiko turi ku mbuga nkoranyambaga twitwa ko ari abantu bafite platform ziremereye bamwe na bamwe babashaka kumumanura hari ikintu wenda yago expectingaga mu bantu yafashije atabonye yumvaga ko umuntu wese yafashije wenda nabazamufasha ya mu support which is very wrong kuri ngiyewe kuko mfasha umuntu ntitaye either ashaka kuzamfasha cyangwa se ntazamfasha kuko ntabwo ari itegeko ko umuntu afashe nabaza kumfasha rero bamwe muri bo bagiye bamwikuraho kubera iki kwera ko bari bamaze kumenya ko platform ye iriho amafaranga ofite nyine yinjiza namacyo abonye wenda bakanayasangira nyamara agiye muziki banga kumufasha rero we yakoze indirimbo nyinshi cyane cyane nyine mu gihe gitoya none abantu bigira batari ku bundi yagafite iki kibazo ko ari kuduheza indirimbo nyinshi arabigira kuri we ni big energy nyine yarafite imbaraga zo kubikora ni byiza ariko abanyarwanda nyine dufite mentalite sinzi ukuntu imeze umuntu akwangisha undi kandi ntacyo umupfa yego nabonye interview ya mitutura ari kuvuga ukuntu ngo abantu bangaga bavugaga yago bamwanga ngo bikaranye nare kumva ngo ari kumwanga kandi ngo ntacyo bapfa umuntu ntatinye kuza hano akabita va ngo ngiye naryamanye n'abagabo 200% ngo ngiye ngo narindaya ngo nakiraga abagabo 5 kuri YouTube bro uri shaka ko ibyo bintu utazabyicuza nyine abantu bihangana ibi biboro mbivuge ibi bintu by'ubutinganye abantu b'u Rwanda barimo barajyamo kubera ukene aya niko kuri ariko niko kuri urasanga umuntu nyine nk'uko bivuze nta amafaranga afite kwishyura inzu ntaki kandi afite resource yo uburyo agomba kuyabona ubusambanyi mubona abakobwa bajya za Dubai bajya na Nigeria na hehose n'ubukene nyine Yes, reka ngire mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo turabakunda kandi dukunda. Inama mutugira cyanse dukunda commentary mutubwira yuko mukundi ibiganiro byacu natwe tuba duhari kugira ngo dukomeze tubashimije cyangwa se dukomeze tuba entertaining muri rusange. Reka dusuze abantu bari mu Rwanda twe aho dukorera kansuze abantu bari hanze y'u Rwanda mbona kugira nsuze n'abantu bari muri diaspora mabwira ngo namwe turakunda cyane kandi namwe mujye muduha umusanzu wanyu kugira ngo tumenye ko ibiganiro byacu bibageraho muzire n'amaruba mushyire n'amabendera muri commentaire siyo tumenya ngo muherere kugira ngo tujye tubasuhuza mwese nge nitwa Muhire Jason nge mukomeje kujya mumbona hano nange kuri Maisha Entertainment aho uyu munsi turi kumwe na DJ Niyo cyangwa se Leandre nge mwita DJ Niyo DJ Niyo mwanje iryo izina rye ari gihe njyamo n'umuntu akamamagara nka DJ Niyo eh kata ni kanga abantu uyu munsi turaziranye tu ubundi hari amazina birushaka kumamagara nka abantu uyu munsi aranze
hari DJ Neil ndetse na Trezor. Trezor. Trezor uyu muri impamagaye. Ah, ndikanga. Niyo mugabo Trezor. Niyo mugabo Leandre Trezor. Ubwo ari mwiranga bimerera ubwo ni harimo niyo mugabo Leandre. Ntabwo nigeze nkirishamo Trezor, ntabwo ariko barumva narikisha muko riri mu mazina nkunda. Trezor ni akazina keza. Rifite igisobanuro kinini kuri ngewe kuko umubyeyi wanjye nyine anyibaruka yanyise Trezor. Trezor rero n'ubukungu cyangwa se richesse. So urumva impamvu nyine yari inyise. Yego. So rero ntabwo nzi impamvu atarishyize mu irangamimerere cyangwa se atarishyize mu mazina nagombaga kugira kugira ngo. Hari ukuntu kera bajyaga bakwita nk'amazina ugasanga wenda amazina niba abaye atatu wenda kujya kwiranga muntu cyangwa se babize irangamuntu abaye maremare bakaba mu ibyo bahina imine yaryo kugira ngo bashyire ku ntuza. Ntabwo nzi impamvu atarishyizeho kumva deja ngera nari umwana ntabwo ari mbizi, ariko nakuze nsanga hariho niyo mugabo Leandre. Ngiye gushaka kubihinduza, urumva no kujya no muri diplome n'ibikini byose ukahinduka ugashyira mu iryo zina, rero nsanga ni stress ndende ndabyihora, ariko riri mazina nkunda. Yabaziza ko uri nk'umukobwa nayo akakwita ya mazina ngo nzamurere ikimana, nzamurere ikimana mumereye kumurera. Ubwo umuntu ahita ajya muri nuza, harya abakora indangamuntu harya ni muri nuza, muri NIDA, muri NIDA. Ubwo yajya muri NIDA akajya gusaba yuko ka kantu bakongera. Sha iryo zina ni rirerire byonyine ubwaryo, ntabwo ari hirya kwiranga muntu nyine rirabaye yafataho ryose. Ego umeze neza? Ibara meze neza, ndashima Imana. Nyagasana akomeje kundinda ndetse n'ibikorwa biri baragenda biza umunsi ku munsi, ubundi kuri Layer Entertainment n'ubundi nashinze. Yego, twanagusoye muri rusange. Ya mwansuye, waduhaye tele ni iby'agaciro. So ndashimira abantu bakoze subscribe kuri Layer Entertainment content n'ubundi zira. Oya banasubireho baze bayikore. Ya baze banakore subscribe n'ubundi abantu bari bajya bari ba mukobwa mwiza mukorana. Yego, wagira ngo hari umuntu ugeze kumubwira ngo ariko ubundi ngo ni gute ngo ukoresha abakobwa ngo beza, ngo akoranye n'abakobwa beza, ngo uracyakorana n'abakobwa ngo biti, ngo ahubwo se ngo hari abakobwa buriya ngo nta kuntu kandi wazi kuri anko anko ngomva nganyihanganye mvira kandi nawe ugiye kubishyira, ariko kuba anko w'umuntu aguvuga yuko wenda bakurusha imyaka ushobora no kuba kurusha experience mu bintu kandi nyeka ko bariya n'ubundi barusha. Yego, abenshi ndabarusha, ahubwo benshi twakoranye, usibye umuntu umwe twakoranye undusha experience ni Kate Gustave. Yego. Urumva hari muwe mwaka? Urumva nakoze TV 10 2018 mu kwezi kwa kabiri, ngeza 2022 mu kwezi kwa 10 nibwo nasezeye. Nakoze urumva ni imyaka 5. 5-6 gutyo ntago gwazi bari bamfashe ko nge ntabyo nize. Yego. Rero niwe muntu nakoranye nawe wandushaga experience. Abandi bose twaje dukorana abenshi nabarushaga experience. Yeah. Byo byose nanjye nkuzi kera ari umwana nanjye nkukurikirana. Ese nge ndi muto mani niba narakumbishe nge naragiye ubushobozi bwo kuba nshobora kuba nanakwigera kuri radio cyangwa se ngo nge ku muryango wa radio wowe uvugira kuri radio mani umuntu niba agomba guhabwa indebo zo muzimuhe mushimire nyine ibyo nuko yabigezeho mbere yawe. Nge wumva nakubaganye ndi muto. Yego. Rero ngize amerwe nyine nisanga muri ibintu ndi muto. Niyo mpamvu abantu bagira ngo ndi mukuru, ntabwo ndi mukuru. I Musanze barakuzi, i Rubavu barakuzi, niho hantu wagiye gukorera na Karongi. Abafata Karongi ntakora imyaka 5. Ibaze. Rubavu makorera umwaka, Musanze makorera imyaka 2 ndakeka. Yego. Ko nibwo navuye Musanze kuri Radio Dis na TV 10. Nabwo high promotion. Yego. Uyu munsi nshaka kugira ngo tuganire urumwe mu bantu batari gito muri showbiz kandi babaza ibintu byinshi, ufite byinshi bahuriyemo nabyo, ufite abantu wagiye uhuriramo nabo, abo wafashije, abagufashije nk'uko wahoze ubivuga. Aho ushaka kugira ngo turebe kuri saga ziba zihari uyu munsi, kuko uyu munsi bisa nk'aho byahinduye isura, aho uri gusanga abitwa ko bafite izina rikomeye barimo gushaka uburyo wenda bagaragaza yuko ibyo bintu koko babimotiva cyangwa se ibyo bintu babikwiriye. Kuko banagaragaza yuko ngo bakwiriye kubyubahirwa, kwa kubyaje bigaragara ko kenshi nk'abahanzi bitwa ngo naba legend uyu munsi. Yego. Basaba yuko bagomba guhabwa icyubahiro, kandi ukababaza ati se ibyo mwakoze turabizi, turabubaha kubera iki, turabubaha kubera iki kuki uyu munsi mukomeza kuduhatiriza kuba ibyo bintu bitekereza wiki? Ntekereza ko reka mvuge
nkunda ubundi gihe yo ndi kuganira nkunze gutanga ingero kugira ngo umuntu atabyumva. Mobutu yarinze apfa ataravuga ngo Mobutu oye. Yego. Ahubwo ari abaturage bavuga ngo Mobutu oye. Kuba warakoze ibintu ni byiza, kuba uri umuligen ni byiza, ariko reka iyo respect bayiguhereze kubera ko nyine bayikugomba atari uyisabiye. Ubu none ntago najya kuri kamera ngo mvuge ngo abahanzi bose nafashije ngo umwe nyine ngende nikomange mu gatuza. Oya, ahubwo nubona ko hari icyo nagufashije uzajya hari uvuga ati runaka aramfashije. So, bivuze ngo rero kuba uri umuligen ni ukuba uri umuligen, ariko nanone turebe uri umuligen mu ki. Ubwo buligen bwaba busigasiye bingana bite cyangwa se busigasiye mu buhe buryo? Kuko ubu none ngiye mu gihe ntacyo wakoze navuga ngo uyu munsi kibitswe nka legacy cyangwa se kiriho nka legacy, ntabwo nkwita mu legend. Ufite legendary ni ibigwi ubarubatse bidasaza, n'umunsi umuntu akaba yabikubukiraho. Yego, uri umuhanzi ni byiza, waririmbye indirimbo zarakunzwe man byaye byiza, ariko se nyuma yo kuririmba hari icyo byamariye abandi bantu? Hari icyo byamariye wa mwana mutoya? Ese wafasha akaboko byibura umwana mutoya uramubwira ati dore uwo nazanye n'uyu? Yego, nakubwira nk'abantu uyu munsi udashaka kwibagirwa kubera iki, kuko hari icyo bakoze. Kuba njyewe ndi njyewe cyangwa se kwikomanga mu gatuza ngo ndi umustar, uri umustar, ariko bizashira. Aho kugira ngo ubeho nk'umustar wakoze iki? Kuko ubu none njyewe reka ntange nk'urugero, wenda kuko we yabivuze no kuri kamera ntago byantere sode kubivuga. Ni urugero, ndi umunyamakuru, nafashije iki undi munyamakuru kugira ngo abe umuntu wadanje? Niba tayikuna ashaka kujya kuri kamera bati ndashimira runaka kugira ko yamfashije, egari yuko uko byagenda kose niyo nanapfa azavuga ati uriya muntu yaramfashije. Hari n'abandi nyine tuvugana ni box nagiye mfasha muri iryo tangazamakuru. Mu by'ukuri ntago nifuza ko tayikuna aza hano ngo acimagize, ako ndi nakwishimira ko yakora ibintu bya danje ku buryo umuntu nawe amubelivinga mu kuvata uyu muntu wa danje. So kujya kuba mu legend rero nuko warakoze ibintu byawe ndetse ukubaka na legacy izagusigasira kugeza upfuye. Tufate ba Male ba Lucky Dube n'abantu bakoze ibintu bya danje ku buryo uyu munsi uricara ukumva Bob Male ni nkakiriho. Yego, so nukubera iki? Nukubera ko hari icyo yakoze muri Rastafari bakimwibukira uyu munsi. Aba legend bacu rero nabo urajya hariya ukikomanga mu gatuza ngo uri umu legend, ariko mu by'ukuri uri umu legend wasize iki? Ufite iki? Uyu munsi iyo tugiye kumva indirimbo za Barugamba Spiriani, kumva indirimbo za Babyumvuhore, umva ko ari umu legend. Kubera iki? Kubera ko nyine hari ibyo bafashe mu muziki, hari ibyo bakoze mu muziki, ariko biva no mu muziki baza bakora n'ibindi mu bantu. Kuvura umustari nyine njye mba numva bidahagije. Kuko ubustari burashira bro, nta mustari uhoraho. Kera ubwo ni kera amadega najyaga numva ngo umustari ngo yagiye mu kabari ngo anywere ubuntu avuga ati njye ndi runaka. Ntanyumvira. Ngo ntago nzi. Njyewe. No kuba bavuze ko atakuzi mwararwanaga. Umubwiye ko utamuzi mwararwanaga. Urumva ndo umuntu nyine wikundira gusabana n'abantu. Hari igihe ngira nk'ahantu abantu bavuga ngo ngo turakuzi ngo uri umustari. Nkanjye ngira ngo uri umustari mwana, kuko ngiye kuri livinga ubuzima bwa gistar mbaho fake life. Ni hahandi nyine nshaka gutekereza ati hariya sinajya muhire, sinamusuhuza, sinajyana nawe. Ntabwo nyine uhita wumva nyine ya life ugiye gukuratinga itari wowe. Kandi mu gihe ngiye nikundira nyine kwibana n'abantu nkanjye nkunda gukina biyari, byahita bindimita nyine. Ahubwo ikibazo kiba wa mustari yakoze iki aho ari? Niba ndi kumwe nawe tukarwana, ndatanga uruhe rugero nk'umustari nubwo njye ntemera ko ubwo ubustari bubaho. Nyine nemera ko ubustari buriho, ariko nanone nkemera icyo ubustari bumara kurenza kwitwa kuri umustari gusa, ko hari abastari dufite badafitiye ubuzima navuga ngo buhamye utakwishimira kuba umustari nkawe. Yego, abenshi murabazi umwe mukoresha YouTube. Oya, barahari rwose barahari. So rero urumva njyewe ahubwo ndavuga ngo ubwo busitari bwanjye buramarira iki? Ese at least hari n'umuntu ushobora nyine kubelivinga muri njyewe akaza tukaba twakorana, cyangwa se nkaba nakwamaza, cyangwa se nkaba akaba yamana n'amafaranga tugakorana?
ubwo ni bwo ubustari nge nemera aho kumbwira ngo umustari gusa kuko waje hano ugatukana ukagira gutukagira gutukagira gute nge ntago mbyemera ndiyandi uyu munsi uraze kunyemera kugira ngo tuze kugaruka cyangwa se tuvuge kwitangaza makuru muri rusange ariko tuza no kwitsa kukitwa ngo nimbuga ngo nyambaga cyangwa se social media uyu munsi twitwa ko twese dukoresha kwako uyu munsi nira byari biri byari digitale bwo uyu munsi bikaba byaramaze kugira ku rundi rwego aho umuntu ushaka gusanga siga afite channel cyangwa se afite social media runaka bitewe ni yari ugasanga ni yari kubyaza umusaruro akumva ko niba uyu munsi ashaka kugira ngo kwatakaza kurisha nusa platform ye uva ko uyu munsi hari icyo bita nyine uburenganzira bwo kuvuga niko na bita wenda mu kinyarwanda ashaka kugira ngo turebe no kwitangaza makuru ryacu uyu munsi umuntu witwa yago ni umuntu cyambere cyo ufite uburyo umunzu ufite uburyo mwakoranyemo nazibanye zidakumanya amahembe ufite uburyo mwabanye mu cyangwa se uburyo yagiye gufasha mu cyangwa se nayo wamufashe mu cyane cyane ko nzi neza kuri namukuru kuri we ariko umuntu yago umuzi gute cyangwa se wamubonye gute mu gihe gito mwakoranye yago buriye abantu batamuzi ni golden heart ari mu bantu bafite umutima uri pure utayi ntagabeshya rero urumva akenshi nk'inkoze nk'ama interview benshi bumva nyine bashaka kuvuga kora ko twakoranye ya ntambere y'umukoresha reka bivuge gutyo yago ni umuntu uri muri n'umuntu ukunda gukora n'umuntu ukunda gukora ariko icyo atumva cyangwa se icyo adashaka ikintu kitameze gutyo nyine ubwo nuko nguko ntagacyumva kandi ntekereza ko buri wese mu buzima bagomba kugira amahame agenderaho y'ubuzima bwe kugira ngo nyine nuza mu buzima bwe amwubahire ibyo ngibyo so yago nyine niko ateye ari umuntu udakunda ibintu byo guca ku ruhande niba nyine utamukunda rakwiye ati nanjye singukunda niba kwangara kwati ngiye ntago ngukunda kubera iki kwera ko nyine ari pure rero yago ntekereza ko abantu bamwe bamuvuga batamuzi ariko ngiye ni wa muntu nzi tugabana igihumbi mubwira nti bro nta gihumbi mfite nyine kimpe n'umuntu tuziranye ku bundi buzima ariko hari nibindi byinshi nyine ntifuza ko nge navuga ku buzima bwe kubera ko nanone ntabwo hari private life umuntu atagomba kuvuga umuntu ni nkuko njya mbwira abantu ngo ibyo mbabwira nibyo kuri kamera ariko ibindi byo mu rugo ni mu rugo hari ahantu abagomba kuba private kubera ko nyine nemera ko mu rugo ari ahantu hari sacred cyangwa se hatunganye ku buryo utagomba nyine kuzaramo ibindi bintu rero abenshi babona yago ku mbuga nkoranyambaga bakabona avuga kuriya hari ikindi kintu abantu batazi ni umukuriyeta kuko ashaka kuzana nka slogan nona geti kwiye igihugu cyose yego ashaka kuvuga ikintu afite n'umu entertainer mu yandi magambo mu bundi buryo mufatamo rero nge mufatamo umuvandimwe wanjye hari abantu nagiye mbona nyuma yuko nari ntandukanye nawe ngo urumva ngo yagongo yaraguhemukiye ntabwo yamemukiye nta deni afitiye nanjye ntaryo mufitiye ni umuvandimwe wanjye yego n'ikimenyimenyi iyo duhura nk'abavandimwe none urumva ni umuntu hari ukuntu twasuhuzanyaga kandi ngo ndagukunda wa mukaritasi we yabimbwira nanjye nkabimubwira kubera ko ngiye y'umuntu nkunda nanjye ndamukunda abantu rero ku mbuga nkoranyambaga hari n'umuntu ugeze kumpamagara ashaka ko ngo bajya kuri space ngo bakavuga ngo ibyanjye na yago nani bro wapi kabisa mushakira kuko mbere yo kujya gusenya umuntu uzabanza umenye n'ibyiza yagukoreye yego iyo niyo defora y'abanyarwanda benshi dufite bamwe muri twebwe dufite ukumva ko ugiye kuvuga umuntu uri kumusenya ariko ntutekereze ibyiza nyine yakoze iyo niyo showbiz uyu munsi turimo rero turi ku livinga uvuze kuri ako kantu kabo abantu bagutumiye nibuka yuko kera cyangwa se muri cya gihe mwagiranaga icyo nakwita ngo ni akantu katari ubwumvikane butari bwiza hari amakuru yagiye agaragara cyangwa se yagiye avuga yuko ngo yatumye utakontara wari ufite kuri TV 10 ndetse agupromisinga yuko uzakora kuri yago TV show nyine channel ye nk'uko bisanzwe n'uyu munsi isanzwe ikora ngo ndetse nawe uza kubona ko ari platform nziza kandi ushaka kuba wenda wayibyaza umusaruro kandi byari kuba bishoboka cyane ko muri icyo gihe urumva ko yari anarwaye bitewe n'amateka icyo gihe yari ahari ndetse ukaba waramubaye hafi no mu gihe gishoboka cyane kuko ndibuka ko nanjye twize tuvugana kuri phone umbwira ko umuriho ndetse nta kibazo afite usibye ko wenda bamubujije kuba wenda atagomba gusurwa n'abantu benshi yego
nyuma tuza kumva ko havuye amaze gukira turibaza se uyu mugabo yarasigaye ku rugo yarari umukozi koko n'amezi arenga nibura n'atanu wahakoze uyu mugabo bapfike kandi arano wabagabo mu byukuri iyo bigiye kuba ubuvandimwe bari ubuvandimwe nibigiye kuba business bari business yego njewe nsezera TV 10 nayisezeye ngiye kwikorera ntago mbizi niba HRI wendi kigana zakireba ariko kuri arakuzi yaranambaje ati giye gukora ikintu hano ngiye kwikorera ariko muri icyo gihe cyo gusezera nibwo yagoya yarwaye arambaga ati nandwe nababimbwiye urumva ibintu bisoneye kenshi abantu benshi bashobora kuba bazi kuri arwaye mukuru we yaranyandikiye nari ifite aho nakoreraga iremera hari nka saa saba z'ijoro urumva nari ifite akabari mbona message ya yago ariko atari wiyanditse ahubwo yarabwiye mukuru we ngo nayandike aba ati bwira uyu muntu ko mukeneye nyine mubwira ibyo agomba kumubwira arabinyandikira binyandikira rero abwira ko yagarwaye cyane kandi akeneye ko twabonana nk'umuvandimwe we ndavandimwe okay man message yanteye ubwoba yego nisingira ubwo numva n'abantu twa turi kumwe ndabyuka kandi ko n'umuntu witwa Paru nundi muntu wanjye wiruhande numva ngize ubwoba ndavana iyi message kuba yanitswe n'undi muntu egare ko uyu muntu ameze nabi nka mu gitondo urangiye kumureba naramuhamagaye kora ko telefone yarimo code sinabasha kubona n'umwandike kuri WhatsApp mbona ntariho ngerageza kuba namenya aho ari kwaho yaratuye rero ahimutse kugamahirwe ndahamenya yaratuye mu Kagarama njya kumureba mpageze turavugana tumaze kuvugana namwe ati mu bantu niziye ko basigarana cano yanjye ni wowe so please fasha urumva deja ngira nifite gahunda yo kwikorera ariko azamu yose ntaratangira kwikorera ngira amahirwe mabi rero ibikoresho byanjye biribwa umuntu arabyiba ubwo harimo kamera imashini ibintu nk'ibyo ariko ubwo mbere yuko byibwa nari ndi gukorana yago yagakize rero byabengwa ko ngira gute muvinga ngiye gutangira kwikorera nibwo ibikoresho byanjye byibwe mu byukuri ntabwo yago ngiyewe ari watumye nsezera TV 10 yego ahubwo ngiye naseze kugira ngo nange kwikorera gusa yago mu byo twavuganye ko yagomba kumfasha nyine kugira ngo boosting platform zanjye n'ubundi biba ngombwa ko tudakomezanye kuba tutarakomezanyije ni nk'uko nasezeye TV 10 ni nk'uko umukoresha atandukana n'umukozi ibyo nta n'ikibazo kirimo ahubwo nuko abantu nyine babigize big deal bakumva ko nyine harimo ikibazo nge nayo nta kibazo dufitanye kuko ibikorwa bye byose ndabyitabira no mu launch album launch narindimo ndindimbe ndi kumwe n'umuyoboke ntabwo nabafitanye ikibazo n'umuntu ngo tube twahura mbwire ko nkunda cyangwa se nange mubwire ko mukunda ahubwo ikibazo nuko abantu kumbuga nkoranyambaga bakrea ama conflict atariho yego kandi bakumva ko ari byo ahubwo batazi nyine deep down uri muratekereza iki so rero nyuma nakomeje akazi kanje nibwo nahise njya mu biro bya management urumva bakimara kunyi ibyo bikoresho nahise mbona umuntu dukorana contract amezi atandatu di manager wa lebo iwe contre rangiye nibwo nahise ntangira kwikorera noneho ya kugeza n'uyu munsi yego nyuma yaho icyaje gukurikiraho nuko yago yatangiye guhura n'ibibazo bitandukanye byo kwibuga cano abantu benshi batangira kutabyumva bagira ngo wenda ni kwa kuntu ushaka kugira ngo twikire ikintu cyangwa se abantu wenda ukaye tension yabo cano nibabyumva ica nibura ku nshuro ya kabiri cano nabwo nibabyumva bagira ngo ni kwa kuntu nyi cano umuntu ahayidinga nabwo nibabyumva yagiye cano iza gusubira ndetse avuga ko byanamugoye cyane yuko hajemo n'inzego za leta zabashe kumfasha ndetse ahera avuga ko hari n'abantu badashobora kuvuga bitewe n'ibyo bakora cyangwa se bitewe n'akazi bakora muri leta ibyo birarangira nyuma yahije ubundi nibwo wongeye kumvikana iyindi saga ivuga yuko yayibuze ndetse nabwo abantu nabwo nibabyumva ubwo haje kubaho kugira ngo agaragaze ibimenyetso habayeho kuba uwari wayitwaye cyangwa se uwari wayimwibye yaje kujyanwa mu rukiko aza guhabwa n'imbabazi yakatuye umwaka umwe usubitse yego nibuka aza guhabwa n'imbabazi ndetse yamubwira n'ibyo agomba kumuha byari bisigaye sinzi ko byagenze ibyo byo birabareba ni ku giti cyabo ariko uyu munsi icyo nshaka kugira ngo tuganireho cyangwa se turebe niko bimeze
muri cyo gihe cyose izo circonstances yagiye agira zo guhura n'ibyo bibazo wowe kuyita cyawe wabonaga koko ibyo avuga niba ari byo cyangwa se wenda hari izindi tundi tuntu tuteriganya niko wajya babyita mu Kinyarwanda twari turimo nabwiye ngo yago n'umuvandimwe wanjye kandi nawe arabizi nyine uko byagenda kose n'umuvandimwe wanjye kuko apari y'ibyo muri showbiz nyine hari ubundi buryo tuziranye nyine bwa kivandimwe abanyarwanda rero bamwe na bamwe hari igihe umuntu azajya arinda apfa akanashyingurwa bazi ko nyine uko dore imbogo byagenze bazi ko ari ugutwika man kuri saga ya mbere yo kubura kwa cano ndabizi kuko ndi kumwe na yako ubwa kabiri rwo simbizi kora ko hari igihe cyageze nge nawe ntituye connected cyane bitewe n'ubuzima butandukanye umuntu aba arimo ntitwakomeza kuvugana ariko nyine kuri chat turacata nyine ntaribi abanyarwanda rero ni handi ubona umuntu ari kuruhama ukagira ngo nyine kagira ngo ari koga nyine ukumva ko nyine umuntu akabwira ati ntabara ati wapi ati rumara twika yago ibi 90% y'ibintu bivuga ibyinshi nibyo ahubwo hari udutsiko turi ku mbuga nkoranyambaga twitwa ko ari abantu bafite platform ziremereye bamwe na bamwe babashaka kumumanura ariko yago nkuko nabibwiye mbere ni umuhadwaka ni umuntu nyine w'umukozi nubwo ntajya nifuza nyine kuba namuvugaho cyane sinzi impamvu nyine igihe cyose ibiganiro byanjye iyo nkoze ikiganiro bigaruka n'ubundi ndi kuvuga yago ntabwo mbizi ukuntu bigenda ariko ntabwo mba mbyifuza gusa ni umukozi mwiza ni n'umutipe buriya abantu mbere y'uko abantu bareba negativity bagira positivity bajye bariba ese uyu muntu koko yamari iki sosiyete yego hari abantu benshi yahindura ubuzima bro hano hanze hari abantu benshi uyu munsi bamusingiza kubera ko nyine ariho kubera ko ari kiremwa nyine cyabaye nakubwiye ko ari umucreator n'umuntu nyine uzi kureba talent siri tu none mu buryo buri funny way rero ibintu byinshi yavugaga abantu nyine babifata for granted bakumva ko arimo aratwika n'ukwigiza nkana arimo ararira ariko tekereza ayo marira kuki ari kuyarira kuko wajya gutwika nko kuba cano yarabuze bwa mbere nkuko bivuze n'ubundi harabigize mu ruhare ibyo ndabizi ndabizi cyane ariko nyine umujyango ndabanga urumva ngo nuko njyango fata attention sha mwana abanyarwanda sinzi impamvu turi babanga mwabo yego impamvu uyu munsi urabona umuhanzi akoze ikintu reka nyine mvugire muri rusange ukabona nk'umuntu akoze ikintu aho kugira ngo twese tumusupporting at least tubone nyine yazamutse aho ukaza uje kuvuga ibi bibye yego ukirengagiza ko nyine umuntu uri gusenya mu byukuri umwuka ntuzahumekana naramuka apfuye ibintu ari gukora ntuzabikora imodoka atwara ntuzayitwara inza bamuntu nyine nta ufite uriho kubgawe na wariho kubge ariko uyu munsi nyine ukanga umuntu ukaza ukajya kuri kamera ukavuga ukavuga ubwo nyine n'ubucucu rwusenya umuntu ukirengagiza ko hari umuryango we hari haramukomokaho harabakomoka hari n'umuryango azakora aho njyewe njye mbwira abantu ngavuga ngo iyo ngiye gukora analyse ngiye gusenya umuntu ntago umusenya gusa ndanamwubaka reka ngwereze nk'urugero nk'iyi mikoro mfite hano cyangwa ariko iyi mikoro ni nziza ariko wenda kano kantu yo kaza kuza kuba kazeru mvuze ko ari nziza inavuga neza ariko nyamara kano ka cyangwa se mani ubundi yari kuba nziza wenda kano ka eponje kavuyeho yego at least ni nziza abanyarwanda umuntu araza akabita bangwa iki kintu ni kibi wakoze indirimbo mishingiye kuki ntavuga n'ibyiza birimo ntavuga ibyiza birimo ariko nyine ugasanga twega turihutira kuba ba negative en fait dufite generation ishaka gutwika igatwikira ku bandi nkaza nkavuga yago nabi kubera ko wenda yanyimye interview n'urugero nkaza nkamusenya nkaza ngasenya wenda tuvuge melody kugira ngo namamare ariko nyamara melody cyagiye yubaka bya bintu bye hari itafari washyizeho kuko
at the end of the time usanga mu buzima tubamo ubwabwo bubaho mu makosa tubaho mu makosa ariko na makosa akosorwa kuko uteriwe yego ese uri shyashya nabyo babitekerezeho uri kumuteriwe uri shyashya yego kuko njya nkunda kubivuga ubu ni nkubwa kangaye mbivuze kwese tugira makosa nta muntu utagira makosa ariko turwana no kuyahisha mu buryo butandukanye ushaka gusanga ndi umusambanye ushaka gusanga ndi umusinzi ushaka gusanga ndi umunyamujinyi ushaka gusanga ndwana ushaka gusanga nyine hari ibintu byinshi umuntu abahisha ariko wazana kuri kamera ukigira mwiza urumva ibyaho nuko bitaramenyekana ariko biramutse bimenyekanye ibaze tubimenye warira mani no ne ari staff uzaziri hano hanze ese warira wamugane se wamugane warira uramutse ubonye ibintu bya bigiye hanze warira warira mani nyine twese dufite ubuzima tubamo buri hidden yego nubugaragara kuko ari nk'abantu duhura umunsi ku munsi bro ugiye kumenya ibyo abantu babamo uyu munsi batse winwa umuntu nabonaga cyangwa siwe cyangwa ibyo bakorera mu bwihisho niyo mpamvu rero ngiye nirinda ko nshaka gukorera autopsy umuntu ngo mungi hari mu judging mutuke hari impamvu ibyo bintu biba bigomba kubaho uyu munsi ushobora kujya nk'ahantu wenda ukabona nk'umukobwa arimo aricuruza wowe ugahita umujajinga ariko ntuzi impamvu nyamukuru cyangwa se ntuzi ikintu gitumye ari aho ngaho hari abantu hano hanze bafite ibikomere byinshi ku buryo nyine kugira ngo yomo nyine akabura ku buryo bigenza agahita yishora mu kintu akagikorera icyo ugasanga umwana nyine anywa nk'urumogi mu byukuri ikibazo suko nk'urumogi ikibazo n'ukumenya ngo niye mpamvu ituma uwo mwana ari muri ibyo bintu ugasanga nange gutanga urugero naringiye kurikora ariko ntacyo imana ishimwe ngo ntarutanze bivuga yuko buriya ngo mu bintu yiyangirije cyane cyane namwe mubwanyu yagiye bibagiraho ingaruka nk'abantu baciye kuri platform ngo hariho ko yagiye agirana ibibazo n'abahanzi ndetse n'abahanzikazi batandukanye ngo namwe ubwanyu mwagera kuri rap platform wakwa ku muri interview akanga kwiguha kubera yuko ari wowe kandi muziranye ahubwo akanga kuba yayiguha kubera platform ugiye kwishyiraho nibyo byagiye bivugwa oya kuko bizi ko nyuma yawe haje na Kido nawe ngo biranga oya njyewe rero buriya icyaha ni gatozi inshuti yanjye ntabwo nzazira amakosa yawe yego ntano guzazira yanjye ntekereza ko ku giti cyanjye yakagombye gukorera bikoze ikindi buriya nuko umuntu umva ko nyine twakoranye uzaza kuri platform yanjye azazi uzumva kandi ko atazaza nta kibazo ibyo bivuze kubera yuko umugani wa Urban Boys ishyamba ni rigari reka twese duhige ntabwo utaje kuri platform yanjye cyase kuyayago ntago byatuma ntarya yego so rero umunsi ku munsi twege tureba ngo nabaniye gute nabandi ese nakoze iki ubu nonaha yago hari akamaro kanini yari afite abahanzi yego cyane ariko uyu munsi batagicana waka nese niba yarajya gatumira ba Ariel Wise bagikorana yakwa ko niba bakoraga ama interview menshi yama exclusive baje no kizigenza bose no bakoraga ama interview ama exclusive ba majini w'icyo gihe bakoreraga kwako interview ya mbere umuhanzi yasoye indirimbo niho hari yako rwa rubuga rw'imyidagaduro rukomeye cyane ariko nyuma twaje kubona abantu bose bayoyoka nge ntabwo ndi buryo mu mibanire ye n'abandi nakomeje sinzi icyo bagiye bapfa gusa hari ikintu wenda yagoye expectingaga mu bantu yafashije atabonye yumva ko umuntu wese yafashije wenda n'abazamufasha ya mu support which is very wrong kuri ngiyewe kuko mfasha umuntu ntitaye either ashaka kuzamfasha cyangwa se ntazamufasha kuko ntabwo ari itegeko ko umuntu nafashe nabaza kumfasha rero bamwe muri bo bagiye bamwikuraho
kubera iki kwera ko bari bamaze kumenya ko platform ye iriho amafaranga of it nyine yinjiza namacyabonye wende bakanayasangira nyamara giye muziki banga kumufasha kukwera giye ku competitor wabo yego ni hahandi rero wenda nje niko mbitekereza ntago nzi niba ari byo hahandi usanga niba amuhamagaye nk'umunyamakuru aribuka ko afite indirimbo wenda iri hiti suwejo agahita vate ati none subundi cy'akinyamakuru ndagiye korabu gutubundi agahita vate ntago ndi bujyeyo tukizancuruza ati nubundi n'umuhanzi mugenzi wanje so ariko buriya nemera ko umuntu ashaka kugira talent nyinshi cyane cyane rwose nge ibyo byo ni ndabyizera ndanabizi kuko art ni ikintu utabasha nyine guhisha nuvuga ngo rero yagowe yari yifitemo impano kuririmba ariko yarabuze ahamenera abonye platform abata ha reka mbere keshanda batamo abatayimu ya mbere dusa nanone nkuko nabivuze yago n'umuhanzi mwiza ariko ntago yari kwiga provinga abanyarwanda ko ari umuhanzi mwiza yakagombye guha time abantu bakamukumbura mu bihangano niyo yari irakoze suwejo yari imaze kwakirwa neza yari kubaha time yego akongera akabazana indirimbo nziza bamukumbuye so rero we yakoze indirimbo nyinshi cyane nyine mu gihe gitoya none abantu bigira batari kubundi yagafite iki kibazo ari kuduheza indirimbo nyinshi kuri we ni big energy nyine yarafite imbaraga zo kubikora ni byiza ariko abanyarwanda nyine dufite mentalite sinzi ukuntu imeze umuntu akwangisha undi kandi ntacyo umupfa yego nabonye interview mitutu ari kuvuga ukuntu ngo abantu bavugaga yago bamwanga ngo bikaranye nare kumva ngo ari kumwanga kandi ngo ntacyo bapfa urumva the way nyine twe social media zacu uyu munsi ndajya hariya mpite nk'ya drama ni nyishyira hariya abantu bumve ko ari ukuri so yago rero icyo kintu nicyo atabashije ku masteringa ndetse no gufata platform abantu bamukundiraho ko ari umunyamakuru akayishyiraho umuziki harutarakunze umuziki hari n'umukundira ko ari umunyamakuru cyangwa se hari umukundira ko ari umuhanzi atamukundira nk'umunyamakuru yego so bivuze ngo rero yagombaga guseparatinga content n'ubundi yaje kubikora nyuma wabonye ko byakunze byaje gucamo ya ntekereza ko niko kantu kabayemo wenda atamenye nyine guhita abikora ariko ku rundi ruhande sofa yago n'umuntu wa danger man n'abantu benshi barabizi mu mitima yabo ko ari umuntu wa danger ahubwo nuko nyine babyirengagiza ndetse banamwangisha abanyarwanda nabonye post wenda gapfa uyu munsi ku isaha ikabakaba hafi mu masaha 5 n'ice saa 6 yashyize hanze video igaragaza ubwambure bwa mugenzi we Jihad ni stati yamazeho igihe kitarenze umunota umwe oh yes inyuma ya isayikura ariko abagomba kubifata nyine cyangwa abagomba gufata ibyabo bari bamaze gufata ibyabo aho yayishyizeho amagambo some hano yashyizeho amagambo yavuga ngo iki nge nabugitse mu gitondo agira ati ngo umutinganyi utanasiramuye akifata akiwasira top shutter bakinnye nabi cyane kuri inshuro uwo arimo kwigisha iki siwe wirirwa avuga abandi ibyo ni ibiki arimo hari izindi videos ze arimo konka tantara amagambo mbonana ntahita mvugira hano mugenzi we byose ni vuba gasopo ya nyuma hagarika kuvuga izina yago muri ako kanwa kawe kuzuyemo amadiamond aya ni amagambo yashyize aherekeje ino video ifite igihe kingana n'umunota wuzuye ira video niba wagize amahirwe yo kuyibona dore ko atari n'amahirwe zirasaha rukuntu benshi baba bavuga ko byanabatera n'umwaku njye ntago nemera umwaku cyangwa kiriya gikorwa yago yakoze wacyakiriye gute nka mugenzi we cyangwa se nk'inshuti wumvise warira nawe mbo rero njye ndabivuga muri side ya y'imitekerereze yanjye yego buriya
cyberbullying ni ibintu bikorwa bikagira ingaruka ku muntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero rimwe na rimwe nitabye umuntu ntabye editinga kugira ngo ngire okay ndabana yakubyenda muhamagara. Cyberbullying ni ibintu bikorwa ubikorwa umuntu ku buryo cyangwa ubundi bikamugira ingaruka kubera iki yago yamaze igihe kinini atavuga urabizi kunyine ntago yigize avuga ku kasaga kinini nayo yayishyizeho mane aceceka abantu bakamuvuga agaceceka kagira gute kagira gute so rero hari igihe kigera ukumva ukeneye kwidefend icyo ibyo yagari gukora ni self defense nukwirwanaho ufite abantu baraza bakamuvuga bakamushinje amatabi n'ibiki byose guterinda n'ibiki byose nyine ibyo bamushinja byose kandi amuvuga nabo akibuka ko batarishyashya agahita bati nanjye nzabereka kuba yayishyize hanze ni ukwerekana ko nyine nabo abandi babavuga nabo ntabwo arishyashya rero yagowe icyo yakoze yagaragaje ko adashaka kuvuga abafeya akajya aceceka abantu nyine ntibabona agaciro nyine ko guceceka kwe barakomeza ikindi kuvuga yago mani ugiye ku ma YouTube urabona ibiganiro bivuga ko yago ni byinshi yego afite egari ko ni menace yari afite yakorerwaga ikintu yakoze yaravuze ati nanjye reka mbereke nanjye mfite platform nanjye navugiraho nanjye ibyo umukora ndabizi nubwo ntabivuga so habamo kwidefenda rero kuba yashyira hanze video ya jihad sha nihizi nizo zagiye hanze ndetse ntihari abandi zagiye hanze turabazi bakimenye n'abandi bose rero ntabwo afite ntamvura idahita ntamvura idahita jihad numvise nabifashe ngo nayo ni mekanizme de defense kuko nta muntu wishimira guseba bro nta muntu wishimira guseba nakubwiye hano hanze hari ibintu byinshi biramutse bigiye hanze abantu baturika njyewe hari umuntu wo muri Amerika yamamagaye ariko sankapia mane ako kuki mukunda ubundi ahahiye ati ndashaka video ntasiye video ati njye rumva nari offline cy'ubugabo bwa jihad sha nk'abantu wenze kurira nenze kurira umugani wawe urumva ibintu byose hari igihe kigera nk'ubu ntakubeshye njyewe hari igihe nyine murafite kwifata cyane muri we noneho bikagera gufata ariko ubundi uyu muntu uri kumvuga ngiye namushyize hanze ko mbishoboye kubikora rero kuri yago nabifashe nko kwihimura ni ukwihimura nyine kuko nyine ararambiwe neza akora iki nta yindisho nyine afite nahise yaba ari na depresiyo buriya yago nta depresiyo afite nta depresiyo afite ahubwo abantu niba uyu munsi nta muntu hari umurwana cyangwa se umuri iruhande umubwira ati biyende bite abantu bose mbese kompura zose bamurekuyeho nyine ziramukubita nyine agasigara ahagaze erega baravuga ngo abantu kuri kamera nyine bihangaragiye kuvuga iterambe kandi ni ikinyarwanda baravuga ngo ugusuriye ntumusurire agira ngo uri ikiburannyo none se nyine nta kindi yari gukora mana ukwirwanaho kuko arabona abantu bakagombye kumurwanirira niba ari kumwitayeho bisa akora iki nta depresiyo afite ahubwo arimo arareba agasanga abantu bose bari surrounded kuri we ntawe ukeneye kuvuga ukuri bose barabiryamana bose barabiryamana nyine ukumva urashaka gutwikuraza uvuge yago urashaka gutwikuraza umusenyi urashaka kumugereka hinduraza uraza uvuga yago none se urumva nyine hari igihe nyine kigira ugahita wumva urarambiwe bro ugahita uvuga ati none ako sha baramusaritse ubundi ngo ni tapedo igitanda kandi sha nawe ukunda amatiku ese si ibintu byagiye bivugwa ngo isaha yose ngo amasaha abiri ariko waracyowe abahungu barwara abahungu bafite imitima ikomeye imana hari igihe umuntu akuvuga arakabura nigeze kubona umuntu akakuvuga nawe wakwicara avuga ati ese uriya ni njyewe bari kuvuga cyane ntabwo ari njyewe rero abenshi hano muri showbiz nyine showbiz yacu irimo umwanda bro ntakubeshya irimo umwanda ku rwego rw'uko nyine abantu nyine baraza bakakwangira izina
uko bishaka umunaraza nyine aka from nowhere nyine agahita kwa nyine akugutera amabombe nkayo ngayo uyu munsi gutera ibere ni byiza ariko nanone hari impact zitari nziza bitera izi social media ziraza gusaza abantu bro zirasaza abantu umuntu ntatinye kuza hano akabita va ngo ngiye naryamanye n'abagabo 200 ijana ngo ngiye ngo narindaya ngo nakiraga abagabo 5 kuri YouTube bro urishura ko ibyo bintu tazabyicuza unyohereza video yawe ugira ute ngo nguhereza amafaranga agahita koherereza eh rero rimwe na rimwe ako nabyo harimo n'ubukene nyine ubukene ariko ntago gukena ntago bivuze kwandavura bro kuko n'umuntu niba akeneye amafaranga yo kwishyura inzu naye afite kandi afite uburyo bwo kugira ngo yabonemo ubwo nyine abukora icyo byo nyine akabikora bikarangira no kwandavura n'ibintu bibi bitandukanye totally different kuko nge ntago kuba n'urugero nta mafaranga mfite ntago bivuze ko najya kwiyandarika abantu nyine abantu bihangana ibi biboro mbivuge ibi bintu by'ubutinganye abantu b'u Rwanda barimo barajyamo kubera ukene aya niko kuri ariko niko kuri urasanga umuntu nyine nk'uko bivuze nta mafaranga afite kwishyura inzu ntaki kandi afite resource yo uburyo agomba kuyabona eh ubusambanye mubona abakobwa bajya za Dubai bajya na Zanija na hehose n'ubukene nyine so twega ahubwo leta y'u Rwanda nire nubwo ndabizi ubwo babitekerezaho nyine guhanga imirimo nibyo birimo birakorwa ari ugasanga income cyangwa se biri kuvamo ntago bihagije ntago biri butunge babantu ntakubeshye ubuzima burimo kwihuta kurenza aba burimo yego ugasanga rero umwana kwa ati none se niba ndi mu rugo n'ubundi uwo muntu nsabye video bwambure bwanje wayimwakanyira amadora 500 amereje iyo 100,000 ndabyanga ndinde wo kubyanga bamwe rero muri bo nubwo hari ibyo bajya bavuga ntajya nemera ugasanga umuntu nyine agiye mu butinganyi ukora ko nta yindishwa afite ugasanga umukobwa agiye kuwinda akora ko nta yindishwa afite arareba akabona famiye nta kizamurira akora ko yindira kenye nubwo iyo myanzu amaso hubwo eh nubwo iyo myanzuro nta yemera ku ruhande rumwe ntabwo nemera ko kuba wasamba ntabwo bivuze ko nyine wasamba gatana nyine ahantu hose ku buryo ujya gukora ibintu bibi ngo nuko nyine wabuze amafaranga ko twese nago tubaye neza ikigali ubu none nanjye ngiye kuvuga kaboro kanjye basanga nanjye wenda bitameze neza yego so ugasanga rero life irakomeye ariko noneho ugiye kubikora nk'amakosa ya makosa kuvuga ngo nangirika noneho kama mbayambaye bibuko byakabaye uko byakabaye utekereza ko mu myaka 10 bizagenda bite bizamira nka za showbiz za kera nyine umuntu ajya kubitundi cyangwa ndere ko namaruzi ngo yajemo namaruzi yajemo umuntu aragundi kabisa ejo bigende muzamba bare ntimuzanduke mwana ntaranabyara basi byibura muzareke basi banze byara bagutega umukobwa ejo bagutwara imageragere mu bintu rero umuntu adashaka kuntega n'umukobwa nabamo gahunda ni ukujya tubaka ngo ibyangombwa oyo sibye nibyo hari ibintu ntashaka gupfa n'umuntu kuri giri gahunda yo hasi uri umutagatifu wa Musa sindi umutagatifu abantu batabyumva nabi ariko ni ibintu ngiye nkora nabiteguye imana ntago ari urateguye eh ntago ari kuvuga ngo nupfa kugira akaragara ngo ibyo uhuye nabyo ngo bibiri akaragara eh harimo no kutiyuba kugira ngo uricyo urya ibiryo byose ubonye bivuga yuko ngo uyu mupango yago ngo awumare igihe kinini kubera yuko ngo hari amakuru yangira avuga yuko uyamaze no kugurisha utuntu twose twitwa ko duturutwa gaciro two mu nzu ye ngo ndetse bivuga yuko iyi bidashaka ko yiwe iposti nzageze muri Uganda kuko yabonaga ko yuko ushaka kuba byateza ikibazo uje ugasanga inzego zibishinzwe zimutaye muri yombi ibyo hari amakuru amufiteho kandi koko biba bigaragara ko ari kubi yabi ntabwo abikora ukiri hano mu Rwanda n'ubundi ari kera abantu batajya bamenya sinzi n'impamvu badakora ama research ngo bamenye afite polisi y'u Rwanda bifitanye imikoranire n'izindi polisi cyangwa se izindi nzego z'umutekano ziri hirya no hino ku isi ahantu hose uri ku isi wavayo uramutse ukenewe rero ntabwo kuvanga ngo post inzego video ngo ari muri Uganda ngo bivuze ko batamufata bamufata ibyo ni ibintu byakorwa rwose ahubwo
kuba yagenda niho gushaka amahoro. Kubira ikikura ko arabona nyine ahantu ari abantu bari muri showbiz nyine baramwataka. Kugenda kwe nabita ngo gutsindwa ku ruhande rumwe ari ku rundi ruhande nkabibona nyine nko kwiha amahoro no guta no kutandavura. Njyewe ntakubeshye nifuzaga ya gutari utari utandagaye mu social media. Yago uri kwikorera ibye akabihorera. Nkuko yafusoye indirimbo yitwa ngo ibyo birabareba nyine wiyikorera ibye nyine ibindi bibarebe. Kubera ko at the end of the time sanga dukeneye ubundi buzima apari iyo kujya gutwika. Hari ubundi buzima tuba tuzabamo, harami ari imiryango tuzabyara, hari ibintu byinshi, hari ibintu byinshi nyine biza mu buzima bwacu biri imbere. Rero ntekereza ko kuri yago kuri we nyine yagende yiturize niba koko yagiye. Nkuko nabikubwiye maze igihe tutari connected cyane, kubera ko ari we yari yarahugiye mu bye nanjye mugiye mu byanjye, ntabwo rero nigeze nyine ngira amahirwe yo kongera kuba navuga duherukana kuri launch yiwe ndetse no muri Green Lounge nibwo twahuye muri after party yiwe. Ndi kumwe na Muyoboke na Eminyawe n'andi wundi ntabwo nibuka. Ntekereza ko rero kuri we n'umwanya wo gutuza akicecekera akabihorera ibyo bavuga bakabivuga akigendera. Mu kwiregura kwa Jihad nawe yaje agira ati yanyandikiye biraje bijye hanze ngo ninifatanye na yaguturwanye Godfather ikigarasha kira hasinja byose nkabyira hanze ise muri mubiki mwa itonze ubwo rekanze fata screenshot atari yabisti ari hehe uyu ngo witwa ngo ni John Buranga di iyi singuze uretse kubona video imana imbabariye nimba uyu muntu ahagaze mu kuri neza yashyira hanze video yose uko twari turi kumwe mwitonde hano hanze hari ama video y'abana b'abakobwa uriya yari kure yanjye ibaza ariko iyo tuba turi kumwe ibaza iyo tuba turi kumwe niyo mpamvu yahunze se ibyahagiye kugira gute agiye gukora iki ahunze iki mu Rwanda hari agatsiko kahaba ko mwicara mugasoma ngwaga ngo ahunza mu Rwanda hari agatsiko kahaba yego yavuze ko yaho uretse ridira nkubite video y'umwana w'umu DJ yari codinze ndamutse nyishize hanze umu DJ yacha kiwe Jihad of course ntewe ntari bi kuko video ese babaze udukitwanyu ya magambo maremare ariko ikibazo umunyamukuru ashaka kugira nkubaze kuri bino bintu mu byukuri icyo nashaka kukubazaho no kwibaza ngo ese kuba Jihad ari kuvuga bino nti murugo kugira ngo wenda bere yenda nawe kire attention agaragaze yuko nta kibazo bimuteye cyane cyane ko no mu majwi yumvisha agaragazamo ibyo kuvuga ngo yagungu n'abakobwa ngo ikingo nayo ngo ari ama video ngo baye bagiye umufata nga cyangwa se naye ngo ufite ibisi buryo bwo kwiyerurutsa muri rubanda ubundi sinzi impamvu abantu batangaze kwigarura ikizere muri rubanda kuyagaragaze ko nta kibazo afite ahubwo nawe hari uburyo nawe afite iyo video wenda bari bayirimo nawe nababwiye ko buri wese agira amakosa ariko nyine tuyahisha mu buryo butandukanye. Ntabwo nibaza impamvu umuntu yajya hariya mu buryo bwo kwisobanura ngiye sinjya ntanga impamvu zo kwisobanura afata niba ari ikintu cyabayeho cyabaye igu nyine byarangiye. Nkuko yabivuze hano hanze hari abantu benshi bafite amavideo menshi bambaye gusa n'ibiki byose ahubwo kujya kwiregura nawe ni ukwidefanda n'ubundi nawe arimo ari defanda kugira ngo agaragaze ko nta kibazo afite ariko still ikibazo kirahari. Rumva sinzi n'impamvu iyi showbiz nkuko nabikubwiye nyine imaze kuba mu mwanda ku buryo umuntu arabyuka mu gitondo nyine ibaze ariko umuntu ushobora kuba yabika video yawe nk'iyo ngiyo. Manini sinzi nakubeshyariye nyine mba mbona nk'iyi showbiz nkumva nayivamo kumva narira umugani w'ababandi kumva warira kumva narira kuko twatakaje umuntu ku rwego rw'uko nyine wumva kuba washyira hanze umuntu wawe yambaye ubusa ntacyo bigutwaye
kuba wafata video uri kusambana ntacyo bigutwaye mu byukuri ajya gufata iyo video yifatira iki hezo video bazifata rya ruhode njewe sinzi ntarugo nibaza ukuntu umuntu ajya gukora zira gahunda ahubwo so ubwo uri focused bundi bigenda bite ya minota urayikora uburyo gufatira video ushaka iki ikumari kuko impamvu telefone buri hazacu bro telefone wayikwiba telefone barazi hackinga hari umuntu nzi hano ufite ama video menshi ya telefone z'abantu telefone barayi hackinga urajya kwifata video wamba busa cyangwa se ufata wamba busa urajya gufata video uri gusambana mu byukuri biramariki nyine niba ni hari no kuntu muvanga urumva ngo biri muri machine yange ngo ntawundi muntu zi password machine sa urishwa ko sha machine waya ni ya papa ni wayo turazisetse ni machine zingaye se ufata harimo password yibagiranye ukabyira ukayikuramo kabyo ni ibintu byoroshye ntago nyine nzi uburyo abantu batinyu bashiritse ubwoba ku buryo bajya nyine kwifata ubwambure bro icyumba ese niba wifata video kuki n'undi ujya gukora ibyo bintu ugakinga kuki udakingura ngo buri wese azarebe n'ubundi ko n'umuntu bawe yofashe video ko n'umuntu yigihanze rubanda rwa kubonye wajye ukingura n'umuntu ukabikora bari kureba kuki ukinga impamvu ukinga nuko hari icyumba na ahantu hatagatifu ugiye nyine nimvuga hatagatifu abantu ntaniribuye ngiye bira bintu nyine ndabyubaha yego kuko kugira ngo uje kugira kuri step yuko wambarira ubusa umuntu ndakakwambarira ubusa sha mahamano mu cyumba kibanga nyine urabyumva so niyo mpamvu ngiye mbyuba rero mwa bantu mwe ntako nibaza umpamvu mwatakaje umuntu ku buryo ujya mu cyumba ugahita ufata video ugafata record ukagira ute ha panumva mufite ni imbaraga da muranashoboye zirashoboye izo mbaraga zabo kabisa bo ntekereza ko jihad nawe ni uburyo bwo kwidefanda kumva ko ngo nta kibazo ngo uwo muntu naza ne video yose ha gusa yaje kuba mihangana noneho nibahangane nababwira iki cha uzumva ndi guhangana nawe ntibizabaho nzahangana n'ubuzima bwanjye ko nabwo ntihonyoroheye